Ngomba kumwishyura sha. Nk'ukuntu cyambaye, wambare umupira neza. Uraho nyakubahwa Nzuki. Tuve uyu munsi ntuzongera kujya saa 6 kugeza igihe igihano cyo kurara muri salo kiburijwe kirangiye. Nanyweye imiti myinshi myinshi ku buryo isaha yo kunywa imiti igeze. Ntabwo nakwirwa n'amaguru yanjye ngo ndirirwa nirukanka ku gisambo nkawe. Icyo nzi cyo, ibyanjye nawe bizakenerwa na polisi. Nsi bose yaragarutse. Ariko Nzuki, wari wagiye hehe? Ko naguze upfukamye ahangaha, ubu ngubu ahangaho nehure? Bose nawe mvuye kwiyogoshesha. Vuba hano mu gipangu bisobanure neza, banguka se, gira vuba ngo barakuzi. Uriya musenzi ngo ni Inzuki, banza rero nawe untera umwaku, mana yanjye koko. Seruga. Karame chérie. Kujya wayura gahunda. Mva wa mushuti wawe wambwiraga ngo tuzagusura gusa uyu munsi harya. Ahubwo nari nibagiwe kukubwira, suribuka ko yavuye mu bitaro ahubwo. Umugore we yari arwaye mu minsi yashize, kandi wibuka ko tutagiye kumusura. Nyine reka nsoze kurya twitegure tugenda. Nta kibazo. Ntabwo ndabona amasaha yanagiye. Gira vuba. Mbega guhaga Ruga, jyana isahane mu cyumba cy'ibintu, wenda igihano cyagabanuka. Hake si isi irica rubozo kweri, ubona ndura isahani kuriraho kugira ngo bigende, utajya ureka guhohotera. None ngaho byange igihano cyiyongereye, kandi nayo gahunda ntuze kuyikora. Reka mbikore da, reka mbikore. Ubaye udohose. Umwana mwiza. Cyorere, urimo gushaka kurya ibyo nasigaje? Oya, ntabwo nari ndimo ndabirya, ntabwo nari ndi gukora ubushakashatsi. Hey, ubuhe bushakashatsi se nyabo? Ni ukuvuga ngo bajya bavuga ngo umuntu ushonje ubundi ngo ntahumurirwe cyangwa yinukirirwe. Nari ndimo ndumva nyine niba ibyo bavuga ari byo koko. Ariko warasaze cyangwa abatekamutwe batetse umutwe wawe barawuhisha none ntukibasha gutekereza neza. Kabijyane nyine. Niko Shamaya, kudaheruka kumpa raporo byagenze bite Shamaya? Bose rwose nakubeshye, ntabwo gahunda yaciyemo nk'uko ubyifuza. Urumva nagiye kureba Nzuki, hanyuma shebuja ahita mbona arantibikana, turaguruka, ndamusiga, ndamukwepa, ubwo nyine ngenda tutabonanye. Pandisha moyo we musenzi. Boss, ibyo se uvuze ni ibiki kandi? Umutwe hasi, amaguru hejuru. Boss, nawe rwose. Gira vuba se, n'ibyo bikweto kwanza banza ubikuremo. Boss, nawe rwose, ibintu umunsi ubu ngiye kuzira kirangiye ngira ngo ni Nzuki. Gira vuba. Ubundi ibi bintu boss, ntabwo nakubahuka, reka mbikore afana. Ndabarishura. Ndabarishura 80 sha. Rimwe, kabiri, gatatu. Boss, ntacyo wabaye? Anyisha wa musenzi. Ko numva wagira ngo banjitiye kandi aribwo nari nyimara kurya. Kandi wabereye umunsi wari wamaye n'ibiryo byinshi. None nongeye gusonza bitunguranye mwa. Ubwo nyine gaze yabaye nyinshi muri icyo kimoteri cyawe ngo ninda ihita ibihuha ifyu yabijyanye nyine. Ewe, sha ubanza nari bugeze ku mugoroba. Ese nta biryo wasigaje mwana ngo? Ibiryo? Of course, njyewe mba nisigarije nka chef w'igikoni. Ese wanyambye mwa? Wanyambye. Oya, ntabwo ari uko basaba. Uzamanze wige gusaba. Basaba gute se nyakubahwa Kadogo? Njye bansaba bapfukamye. Erega ujye umenya ko ari njye minisitiri w'igikoni muri uru rugo. Njye rwose ntanatetse si mwabyo. Hanyuma ngo n'ibindi. Ah, minisitiri we. Ako Kado. Uriyemera pe, ubu uragupfukamiye kubera ibiryo. He? Njye ushatse kuvuga ngo ndiyemera. Ubu noneho birahindutse. Kugira ngo nguhe ibiryo byanjye urampa amafaranga ya 500. Nayo mfite mwana, nuko ino mafaranga mfite mwana nayagurije boss ejo bundi. Nutayama ntabyo nguha. Bazi yanywe pe mwana nzayaguha. Wa mbwa we, ngiye kukuguriza. Ariko uramutse utayampaye, baramutse baduhembye ntuyampe, nazakubwejuza. Ntabwo nayakwima mwana. Ntabwo nayakwima. Ngaho haguruka tugende dore uko wabaye. Imbere tugende. Ayakomeza gusa. Ni ibiryo gusa ra. Aha, chérie, sha wabyihoreye. Umva, muri ya minsi urwaye, sha, irungu ryari rigiye kuzamitana neza neza. Numvaga isi kwibamo nta kintu nanjye bimariye. Si icyo kajya umbabarira ntukanyisekereze. Ntukansese pe, naritorera n'intege. Eshe ntabwo ari imitoma, sha, aba ari imbamutima. Chérie, ndi kumva hari umuntu ukomanze. Wajya kumureba? Reka njye kumwandaza mbe ngaruka. Yego. Ruga Karamenya kuba myinshi Rwanda. Bana, haraciye igihe kinini cyane rwose. Ese ni uko nguko usigaye ungana? Wese uranorohewe. Ni karibu, ni karibu. Oya ntabwo ari ngombwa mu nzu. Aha twishyure twakwishyura no hanze. Hari amahumbezi, nturebe ukuntu uturabo tumeze neza. Nta kibazo. Twumva aka kayaga k'iwanyu. Nta kibazo gusa nyine bienvenue vraiment. Merci beaucoup. Ariko urantangaje vraiment. Reka nkwakire, reka nkwakire. Chérie, ugubwe neza. Zana wivunike rega. Niwo muco wacu. Ngaho rero niyo yayo ni karibu rwose muri Sanga Mr. Ruga Seburikenge. Murakoze cyane rwose. Gaju. Hanyuma rero uyu nguyu niwe bwana Ruga Seburikenge. Uyu ni nakubwiraga yagombaga no kumbera parimo ariko siyaboneka kubera yuko yari yarajyanye mushiki we muri Kenya niho yari amaze iminsi ari. Nibyo rwose. Ubu rero nibo nakubwiraga bari buze kudusura uko kose muri Sanga. Murakoze cyane. Mbere na mbere ndabanza kubasaba imbabazi kuko ntabashije kuboneka no kubasura mu bitaro. Kuko urabizi ko mwe muri umuryango rwose. Yego. Nimwenza nisangaho nta kibazo na gito dufitanye muri make. Nishimiye kubamenya nubwo bwose naramenya abadamu baba ariko nawe nishimiye kubamenya ntabwo ndamenya izina rye. Yakivuga rwose nta kibazo, ni umuntu mukuru. Madamu wanjye rero Kizungereza inkunda, urabona ko rwose ari umuntu ukemutse mutagiraho ikibazo cyo kwivuga. Rwose rwose. Murakoze mbere na mbere ndabashimira ko mwatwakiriye mukasiza. Mbega izina ryiza. Nanjye nitwa Gaju. Ariko ni ukuri iryo zina ryawe rirashimishije. Nizere yuko n'umugabo wawe umufashe neza kuko salisa iryoshye ibiryo. Mbega guhaga. Ruga, jyana isahani mu cyumba cy'ibintu wenda igihano cyagabanuka. Hake si isi irica rubozo kweri. Ubona ndura isahani kuriraho kugira ngo bigende utajya ureka guhohotera. Rwose si ubireba, reba Ruga rwose yarabyibushye ubuzima bwe yaraburunze rwose pe. Ntiwirirwa ushidikanya. Bo ariko n'ibintu bigaragara bo mensi Ruga Seburikenge rwose ukuntu yanganaga yarahindutse rwose pe, yarabyibushye. Byumvikane ko ubuzima bwe bwose Salisa yaburuzi. Salisa. Bo ahubwo se twaganiriye twibagirwa kubabaza icyo tubaza Imana izi. Bo ubwawe icyo ndakizi, twabanye mu buzima bugoye n'ubwiza, ibyo nkunda ndabizi n'ibyo ukunda ndabizi. Ahubwo se madamu yakubwira nta kibazo nawe. Nywera akafanta oranje. Oh, good, good. Ubusa ayo unywera, ayo wambara uyakura he? Aho utambihiriza uyu munsi ndi muri mu byo gusinda wanjye. Twatuma Nzuki muhamagara. Yego, nta kibazo, ndamukunda. Mugeni, ese uburwayi bukugireye he? Wow, byiza cyane, ariko ndabona master yagaje. Salisa muraziranye se? Muzi. Buretse mpuye n'umuntu abadapfuye barabonana, akareka niko ye. Ni biki? Ko ndeba ushaka kugenda, ntabwo nzi. Akareka, ntabwo nkuzi. Uraho neza data bukwe? Kuki unyise so bukwe? Umukobwa wawe rero ugira gutyo uramunyima. Umukobwa? Genda, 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 sinzi ibyo uvuga. Reka, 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 reka. Itonde. Oya, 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 oya. Itonde, itonde. Okay. Itonde. Nitonde iki? Nitonde, yava, yava, genda. Itonde ariko. Nitonde iki se? Urahamagara ibiki se? Maya. Reka, reka. Ngo maki? Ngwino hano sha, ngwino hano ndagushaka. Have, have, nigendere. Ariko ujya he? Ivuga ibindi. Reka, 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 reka. Okay. Itonde, itonde. Nitonde iki? Nitonde, yava, yava, genda. Wahageze? Hageze boss. Ni ibiki byabaye? Kora akazi sha.